Byose birizana, ntabwo ushakashaka. Haleluya. Uzi kuhanura ukajya abandi bakabura, uzi kuririmba ugatahana umuceri abandi bagatahana amaboko. Haleluya. Hari ibintu nshaka kubatangariza mw'iri teraniro. Ejo bundi nakeneye amafaranga kandi nari ngomba kuyabona byanga byakunda, kandi ayo mafaranga yari menshi kandi yari ay'umuntu kandi ngomba kuyamuha kandi n'itariki tuyifitanye, ariko nta n'ijana ngira. Nziranye n'abantu, niwumvira ngo nziranye n'abantu ni abantu, ku buryo wabwira umuntu uti nabura akaza mu mufuka w'umutanzaniya, urumva se utabuziranye n'umuntu? Ku buryo wamubwira uti ngiye gusenga muri Kenya, ati indege ndayishura, uba uziranye n'umuntu. Wanerera haleluya. Noneho unumva umwuka arambye ngo si igihe cyo kuvuga. Nakwiboheyeho ikizingo cyabo muri Nyabarongo, Imana ihabwe icyubahiro. Se mwanyumvagara? Oya nibyo. Haleluya. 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 Umuntu uroga we ntago yafashwa. Haleluya. Ntawe uterekera. Amen. Abantu bumva Yesu ari umwami batere haleluya. Dawidi aherutse kuvuga aravuga ngo ntago nzapfa, nzarama ntekerereza abantu imirimo y'Imana. Hari abantu bumva imirimo y'Imana ngo banterere haleluya. Iyo udafite imirimo y'Imana muri wowe uravunika. Iyo ntacyo Imana yagukoreye ntabwo wakurura iby'uyu mugabo, ariko abibuka ko hari icyo yakoze batere haleluya. Hereza Imana icyubahiro, zamura ibiganza byombi, tera haleluya aho wicaye. Uri imbere y'Imana, ijuru rigomba kumenya ko wateranye, abazimu bakamenya ko wateranye, imbaraga zose zikamenya ko wateranye. Abantu bateranye batera haleluya. Nasomye ijambo muri Zaburi ya 71 rirambwira ngo ishano ritangaza benshi. Imana ikeneye ishano, Imana ikeneye ko ku badayimoni ubisha, Imana ikeneye ko ku barozi ubisha. Dawidi aravuga ngo ni ishano ritangaza benshi. Haleluya. Ariko murahari, abantu bahari batere haleluya. Imana nicaye yambwiye ngo umuntu wese winjira ntabwo uko yinjira ariko arataha. Wanyemera utanyemera birakureba. Haleluya. Haleluya. Fata iyo Bibiliya kandi uyitware kuko aririmbye neza. Wongera haleluya cyane. Haleluya. Iyo ufite amavuta, haleluya, haleluya, ibintu byose birizana, ntabwo ushakashaka. Haleluya. Uzi kuhanura ukajya abandi bakabura, uzi kuririmba ugatahana umuceri abandi bagatahana amaboko. Haleluya. Hari ibintu nshaka kubatangariza mw'iri teraniro. Kutagira amafaranga, ntugire inzu, ntugire umuryango muzima, ntuvuka ahakomeye, ntusengera ahakomeye, ukabura n'Imana muri wowe, ni ugupfa kabiri. Uri amafaranga ariko ugira Imana. Ongera haleluya cyane. Ufite amafaranga avuge ngo ni ukuri mfite amafaranga ariko nta Mana, ndakenera fisi kuko ayifite. Murahari ni muhari? Wanerera haleluya. Nta nzu ugira muri iyi Kigali, nta modoka ugira, ubuze n'Imana, upfuye kabiri. Haleluya. Abantu bateranye batere haleluya. Nabonye envelope zimanuka buri wese asamiye. Nabonye abantu barwaye imigongo marayika bahinda imigongo. Nabonye hari umuntu wasenye hano ndetse babigiramo uruhare muri famiye, ariko Imana iramwubakiye. Ariko muri hano, haleluya, urwaye ibijunje, abantu bumva Yesu ari umwami batere haleluya. Yombi. Haguruka, haguruka vuba. Ngiye gutera haleluya eshatu uzikiriza wicara. 1 2 3. Oya oya, muri kugenda gace. Oya, turavuga ngo haleluya, duhite twihuta, duhite twongeza ni vuba vuba. 1 2 3. Haleluya, haleluya. Haleluya, amen. Naraye mfashijwe n'indirimbo. Hari aho twaraye n'abakararisi, mfashwa n'umuririmbyi wavuze ngo hirya y'umusaraba mbona y'umworera n'umunwa w'ikuzimu wakama umuriro, ngo nyamara imbere yaho hari umusaraba uteze nk'amaboko, ngo utangariza hejuru y'abarozi hari umusaraba uteze nk'amaboko. Haleluya. Mwanuza barahanuye ati mbonye urupfu, ukamubaza ngo none kubonye urupfu nta musaraba uteze nk'amaboko, wanerera haleluya. Mwanuza ati zo, ati mbonye usenya, none si kubonye nsenya nta musaraba uteze nk'amaboko. Haleluya. Abumva umusaraba uhari batere haleluya. Hari abantu batumva umusaraba. Haleluya. Oya, mbonye umurozi akuroga kandi urapfa, mubwire ngo hejuru y'umurozi hari umusaraba uteze nk'amaboko. Mbonye amadeni cyamunariza, nyuma ya cyamunara hari umusaraba uteze nk'amaboko. Hano wumva umusaraba uhari batere haleluya. Wanera haleluya. Ngo mbonye ngo Delila, hejuru ya Delila hari umusaraba uteze nk'amaboko, kandi ngo uyu musaraba unyize ntagwayo. Mwanerera haleluya. Uyu musaraba unyize ntagwayo, uyu musaraba unyize ntagwa mu kabare, uyu musaraba unyize ntagwa mu maboko y'umurozi. Wanerera haleluya. Je ntabwo ngishakira Imana mu buvumo no mu butayu, namaze kumenya kiri muri nje. Wanerera haleluya. Zefaniya 3:17 ngo Uwiteka Imana yawe iri muri wowe imbere, ni umunyembaraga. Haleluya. Abumvi barimo imbere batera haleluya. Imana igomba kuba muri wowe imbere. Haleluya. Mu Rwanda ishobora kudahakwira, Amerika ntiyikwiremo, Canada ntiyikwiremo, ariko mu mutima ikahakwira. Wanerera haleluya. Nshaka ngo utunge Imana atari yo muri ADEPR, utunge Imana itari iy'Abangirikani, utunge Imana itari iya Zayoni, utunge Imana muri wowe. Abatunze Imana batere haleluya. Haleluya. Amen. Uyu munsi ntabwo usanzwe. Zamura ibiganza uhereze Imana icyubahiro. Amen. Maze iminsi nsenga, Imana yarambwiye ngo gusenga k'umukiranutsi ni ijambo munsi kugira umumaro iyo asenganye umwete. Haleluya. Ntabwo gusenga kose Imana ikwemera. Gusenga k'umukiranutsi ntabwo ari ukuvuga ngo abarozi barasenga, abapfumu barasenga, abasambanyi barasenga, abacuraguzi barasenga, ariko gusenga k'umukiranutsi ni ibintu bibiri. Gukiranuka no gusenga nibyo bigira power, nibyo bigira ubushobozi. Wanerera haleluya. Mw'iri teraniro nshaka ngo ubemo ufite gukiranuka no gusenga. Amasengesho shitani atamenyera ni amasengesho avanze no gukiranuka. Twahereza Imana icyubahiro. Amen. Haleluya. Yesu aje vuba. Amen. Reka agire udusomera amagambo y'Imana aboneka muri Luka igice cya mbere umurongo wa 45 n'uwa 74. Luka igice cya mbere umurongo wa 45 n'uwa 74. Wahageze yadufasha. Dusome mu izina rya Yesu. Luka igice cya mbere umurongo wa 45 aravuze ngo 45. Kandi hahirwa uwizeye kuko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizasohora. Marayika aravuga ati Umutima wanjye uhimbaza Umwami Imana, n'ubugingo bwanjye bwishimiye Umukiza wanjye. Mariya aravuga ati umutima wanjye uhimbaza Umwami Imana, n'ubugingo bwanjye bwishimiye Imana Umukiza wanjye, kuko yabonye ubukene bw'umuja wayo, kandi uhereye none ibihe byose bizanyitwirira. Rekeraho. Amena. Murahari ni muhari, abahari muhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Haravuze ngo kandi hahirwa uwizera ko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizasohora. Urebye abantu benshi bamaze kuva mu byizerwa, abantu benshi bamaze kurambika amasezerano, ariko ijambo riravuze ngo hahirwa no kwizera ni amahirwe. Mwari muzi ko amahirwe ari imodoka, amahirwe ari inzu, amahirwe ari akazi, amahirwe ari ukurangiza amashuri, no kwizera ni amahirwe. Mwahereza Imana icyubahiro. Ijambo riratubwiye ngo hahirwa uwizera ko ibyo yabwiwe n'Umwami Mana bizasohora. Haleluya. Mariya aravanga umutima wanje wishimiye Umwami Mana. Haleluya. Mariya ntabwo yiyumvishaga uburyo yabyara kandi atahuye n'umugabo. Hari ibintu Imana itubwira ukabona uri isugi, ukabona uri imanzi kuri byo, ariko Imana ifite inzira. Wanterera haleluya. Mariya yabyaye Yosefu. Mariya yari yarasabwe na Yosefu, aravuga ariko birashoboka koko nabyara kuko ndasabwe. Bafashe irembo. Haleluya. Ariko marayika umva ukuntu yamubwiye, yaramubwiye ngo ntabwo ari ibyo mvuze, umwuka w'Imana azakuza, uzasaba inda. Iyo umwuka yaje urabyara, iyo umwuka yaje uwakuvuze araceceka, iyo umwuka yaje hari ibintu bikoreka. Wanerera haleluya aho wicara. Ntabwo yamubwiye ngo inda uzabyarana na Yosefu, yaramubwiye ngo umwuka we azakuzaho. Ako kanya marayika Gaburiyeli akivugana na Mariya, umwana yari yinjiye. Iyo Imana ikivugana nawe, umwana aba yagezemo. Akira umwana mu iri teraniro. Wanerera haleluya. Tera haleluya tena aho wicaye. Nimba utaroga, nimba udaterekera, tera haleluya y'imbaraga. Aravuga ngo bishoboka bite? Mariya yari yoroshe. Aravuga ngo bishoboka bite ko nisugi? Bishoboka bite ko naba umuyobozi ntabize? Bishoboka bite ko nakwicara mu biro nta lisansi? Bishoboka bite ko nakubaka etaje nta n'ikibanza mfite muri Kigali? Haleluya. Aramubwira ati birashoboka. Ikizatuma bishoboka, umwuka wera azakuza. Ari iki gihe ntabwo dukeneye amafaranga, dukeneye umwuka wera ngase ibindi byose bikoreka. Wanerera haleluya. Haleluya. Mariya arahamya imbere ya marayika Gaburiyeli, aramubwira ngo nje ndi isugi. Wahamya kuri isugi mu iri teraniro, wahamya kuri imanzi. Haleluya. Wahamya kuri umunyakuri, wahamya kugira ibanga, wahamya kubabarira. Muri iyi minsi Gaburiyeli amanutse akakubaza ngo uri isugi, wamwemerera ngo yego. Hari igihe Imana ivugana nawe, mwana wanjye nzaguha imodoka, mwana wanjye nzakuzamura, mwana wanjye uzaba umukire, ariko wabipima ugasanga utari imanzi, wabipima ugasanga nta busugi. Abantu batakaje ubusugi, ariko Mariya yagaragaje ubusugi imbere ya marayika. Wanerera haleluya. Ariko Imana ikeneye abagabo, Imana ikeneye itorero, Imana ikeneye abahanuzi bakigaragaza ko ari isugi. Haleluya. Ariko mwanerera haleluya. Wanerera haleluya nimba wumva ukiri isugi. Nta mugabo ubisugi, abagabo ni imanzi, bagaragaza kuri imanzi. Udaciye inyuma y'uwo mwashaka, udakuyemo indi renzi mukaza mu materaniro, udasomanye bakagukora ku ibere ukaza gusenga. Muri iyi minsi Imana yabuze isugi n'imanzi, ariko Mariya arahagarara aravuga ngo ndi isugi, nta niyagiyemo, nta n'umuhungu wahozeho, bishoboka bite? Iyo ubwiye marayika nawe arakubwira ngo kuko utangoye inzoga, kuko utagiye mu kabari, kuko nawe utiyanduje, nanjye ndabikora. Wanerera haleluya. Ntabwo ikibazo ari uko uri umushumba, ikibazo ni ubusoge n'ubumanzi ugifite. Ikibazo si uko ukidiyakona. Imana ikeneye amasugi, Imana ikeneye imanzi. Mariya abwira Gaburiyeli aramubwira ati ntabwo bishoboka, nubwo nasabwe na Yosefu ariko ndacyari isugi. Murahari ni muhari? Aramubwira ngo noneho hahirwa uwizera ko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizasohora. Deja marayika akivugana na Mariya, inda yari yamaze kugeramo ya Yesu. Iyo Imana ivuganye nawe iba yatangiye gukora. Wanerera haleluya. Kuvuga kw'Imana bingana no gukora kwayo no kurema kwayo. Iyo Imana ivuganye natwe ibikora. Haleluya. Murahari ni muhari? Abahari batere haleluya. Amen. Kadusome 74, wahageze yihute. 74 aravuze ngo ko nitumara gukizwa amaboko y'abanzi bacu, ko nitumara gukizwa amaboko y'abanzi bacu tuzayisenga tudatinya, tuzayisenga tudatinya. Ongera haleluya cyane. Iri teraniro mwasohotse, ongera haleluya cyane. Haravuze ngo nitumara gukira amaboko y'abanzi bacu tuzayisenga tudatinya. Hari igihe usenga Imana umurozi akavuga ati ko naguze vewiti, wowe iyo usengeriye reka abagire barokore, tureke imitwe, ibyo dutunze nabo barabitunze, ahubwo icyo tugomba kubarusha ni Imana iri muri twe. Jambo riravuga ngo narabateye bashora imizi, ariko mbakure y'imitima yabo. Icyo tugomba kubarusha ni uko Imana yatura hafi y'imitima yacu. Wanerera haleluya aho wicaye. Ngakazi keza barakakurusha, imodoka bisi baraziturusha. Haleluya. Uzama kufurori bararamo, uhageze yawe wavuga ati si ni kufurori ndaramo nishuka. Haleluya. Uzi inkweto bambara, aho uhahira siho bahahira, ariko Imana ibakuri y'imitima yabo. Haleluya. Mbese abisi n'abakiranutsi, abisi n'abakiranutsi, aya magambo kanyavuge nguca, abisi n'abakiranutsi, amena, ni amahanga atandukanye. Dukeneye kuba mu isi ariko dutandukanye n'abari mu isi. Wanerera haleluya aho wicaye. Ye Imana, haleluya. Hano ijambo riravuze ngo nitumara gukira amaboko y'abanzi bacu tuzayisenga tudatinya. Hari igihe uje gusenga ukavuga uti si mwanyindika ikiro cy'ibirayi, mwanyindika utuvuta, nyirinzu akaba yateyemo, kandi nyirinzu akaba atapfukama, ntazi kanyarira, ntazi samatari, ntiyigeze asenga gitatu, ariko akakubwira atarega priyave ndayiguha, inzu ni iyanje, kandi ari uw'isi. Wowe saa 9 ubyuka, mana hey, ndaguhamagaye. Umva ko Imana ivuze, iravuze ngo barabifite, ariko ibakureye imitima yabo. Icyo tugomba gutunga ni uko Imana igomba kuba hafi y'imitima yacu. Ijambo rero rivuze ngo iki? Riravuze ngo nitumara gukira abarozi, amagambo, impanuka, ibyago, abadutega, tuzayisenga tudatinya. Imana igukiza ikintu cyatuma gusenga utinya. Hari igihe ugira 40 bakavanga ari gusengera umugabo. Hari igihe uje gusenga bati umugabo yamubereye mubi, niyo mpamvu ari gusenga. Nitumara gukira amaboko y'abanzi bacu tuzagusenga tudatinya. Hari amaboko ari mu rugo rwawe, hari amaboko ari mu muryango, hari amaboko ari mu baturanyi. Iyo nayo Imana ije kugukiza. Imana igukiza amaboko y'abarozi, Imana igukiza amaboko y'abagwa bagucurira, Imana igukiza amaboko y'abagucunaguza. Abumva amaboko y'abanzi babo bayakize batere haleluya. Mushumba, Imana igushiza ahagutse. Haleluya. Hari ijambo rimfasha yari yamubahanuzi 450 yabwiye Imana ngo kurijwe mu majwi isubirisha umuriro. Niyo Mana. Haleluya. Ntabwo bavuga ngo bari abapfumu, ntabwo bavuga ngo bari abarangi, Mu majwi 450 Yeremiya niwe wari umuhanuzi w'Imana. Dushobora guhanura twese tukaja mu mwuka, ariko ijwi ry'Imana ririmo. Yeremiya aravuga ngo uyu munsi mureke dushira Imana ku karubanda, mureke dushira Imana ku mugaragaro. Nshaka ngiya uyishire ku mugaragaro. Wanerera haleluya. Amen. Kambabwire ibyambaye ejo bundi. Amen. Ejo bundi nakeneye amafaranga kandi nari ngomba kuyabona byanga byakunda, kandi ayo mafaranga yari menshi kandi yari ay'umuntu kandi ngomba kuyamuha kandi n'itariki tuyifitanye, ariko nta n'ijana ngira. Amen. Nziranye n'abantu, niwumvira ngo nziranye n'abantu n'abantu, uburyo wabwira umuntu uti nabura akaza mu mufuka w'umutanzaniya, urumva se utabuziranye n'umuntu? Ku buryo wamubwira uti ngiye gusenga muri Kenya, ati indege ndayishura, ubuziranye n'umuntu. Wanerera haleluya. Noneho unumva umwuka arambye ngo si igihe cyo kuvuga, ni igihe cyo kubyira Imana. Turi mu gihe cyo kubyira Imana. Ahubwo urabyira umuntu tuzi ko na buraya, ati ca buraya sha kakunyanyagiza karitsiye. Wabyira umuntu atuzi ko narwaye, ati gapfe. Wabyira umuntu atumva bansohoye mu nzu, ati ntabwo nakubyaye. Ariko abantu muri kubyira abandi bantu, Yesu mwamushize. Mbere y'uko ubyira Yesu ko umugabo yananiranye, uri kubyira umuhanuzi. Buriya hari amakuru yacu isi ifite Yesu adafite, kandi Yesu yagombaga kuba afite. Murahari ni muhari? Mwamera Yesu icyubahiro. Ndangije mbura ayo mafaranga, himbaza itariki nigera azavuga ati wamurokore wamwambuze nzanyurahe. Amen. Nikubise Musanze ejo bundi, ninjira amazi ndasenga ngira Yesu ngo nyiva mwaya mazi unsubize. Haleluya. Nyiva mwaya mazi unsubize. Umva Imana. Na mama sinamubyira, yewe nabo dusenga nta n'uwumvishe, nagiye no mu mazi ndipfurikaho batarumva n'ico nsenga. Haleluya. Imana irambwira ngo amen, taha ndaguha amafaranga. Hari igihe Imana ivuga ukavuga uti niko bihose, niko bihose. N'ejo arambye ngo nzajya, n'ejo arambye ngo umugabo araza, umwaka urashize n'uraje. Ariko munsi ngitaha umuntu arampamagara ati ariko twaje Rubavu, dusohoke Rubavu tuje kurya ubuzima ubuzima. Amen. Ndamubwira ati okay, reka mbitekereze. Nyibitekereza ijwi rirambwira ngo ejo ndagusubiza, nugenda ndasanga wagiye. Hari igihe Imana igusubiza igasanga uri Samata ikisubirirayo. Urasenga utegereze n'icyo Imana ivuze. Urasenga ushireho na telefone ugushaka kubona. Wanerera haleluya. Hitazara nja ku gikumbu, higera ku mukeka ijwi rirambwira ngo jya, ayo wasenze Musanze arahagije, ja mu buriri uryame. Ndavuga ariko ijwi iri jwi, aha hita nkomeza ndaryama. Hiryama numva ijwi ry'Imana rirambwiye ngo kuraho telefone, igihe urabyukira ni icu. Mbaza ngo nabyutse sangahe? Nabyutse saa 8, naryamye saa 5 z'ijoro. Saa 8 Imana ibwira umuntu ngo fata imodoka wihute. Haleluya. Uje kurotira amafaranga ujanire umwana wanje. Telefone ye ntiriho, arayishiraho ugeze ku muryango. Vuga ngo iyo si Imana. Wanerera haleluya. Narabyutse ngishiraho telefone ngo narampamagara ati mwanyingurira igipangu, tugikingura mbona araje aricara aravuga ati fisi ari habaza umukozi atararyamye ati Imana ati ni wowe. Haleluya. Ati ni wowe, mwumva ari kwivugisha ati ni wowe. Haleluya. Mwatumaho Imana ikaza. Haleluya. Mwatumaho Imana ikaza. Igihe mwatumiye abantu ntacyo babamariye. Ayo nasabye Yesu yarakubye, ntabwo iyo mubyiye. Duhereze Imana icyubahiro. Ngo naburaye Ngo mwererere igihe kirageze ngo tubyire Yesu, kandi we ntabwo azaguha 5, uwarura guha 5 azaguha 100 kuko wabye Yesu. Uwarura guha umwenda umwe azaguha 3 ibitenge kuko wabye Yesu. Uwarura guha ipantaro azashiraho n'inkweto kuko wabyiye Yesu. Wanerera haleluya. Ariko ako kanya numva ari kuvuga ati usikari Imana, ati telefone yahise ijaho. Ako kanya numva ari muri sa, mpita ngenda nsanga aho yicaye, ndamubwira ati bite, ni byiza. Aravuga ati ntaravuga kanguha ubutumwa bwawe. Akuramo akaviropi. Wanerera haleluya. Naribyukanye inzara maze igihe mu masengesho ya nzara nabuze aho inyuze. Vuga ngo amen. Ariko burya hari inzara wumva bitewe n'ibibazo, hari igihe ibisubizo biza ukibagirwa inzara. Wanerera haleluya. Ariko Imana igukorera ikintu gituma wibagirwa inzara, Imana igukorera ikintu gituma wibagirwa umubabaro. Bibiliya iratubwiye ngo nitumara gukira amaboko y'abanzi bacu tuzagusenga tudatinya. Mpamagara nyiri mafaranga ndamubwira ati nje ngwino hano nkubwire. Ndaterura ndamuhereza, atari kuri inyangamugayo yahe narayaniye. Wanerera haleluya. Ariko wahereza Imana icyubahiro. Ndashoshe nari mu ijambo rivuga ngo nitumara gukizwa amaboko y'abanzi bacu. Waje urwaye Imana igukize, waje uruhijwe n'urugo Imana irugeremo, waje barambuye ibyawe Imana ibigarure. Nitumara gukira amaboko y'abanzi bacu tuzagusenga tudatinya. Mu yandi magambo twasengeraga mu bwoba, mu yandi magambo twasengaga ariko ukavuga ngo ku kwezi gushize, mu yandi magambo wasengaga ariko ukavuga ngo nzishura iki kuwa gatanu. Wanerera haleluya. Ariko hari utagira amaboko y'abanzi hano. Haleluya. Nitumara gukizwa, nitumara gukizwa, haleluya, nitumara gukizwa dukize ubukote, nitumara gukizwa dukize kugumirwa, nitumara gukizwa dukizijwe. Haleluya. Ntabwo ari ugukizwa ngo ukizwe inzoga, ni ugukizwa amaboko y'abanzi. Mu gitondo nabyutse nsenga numva umwuka nyongoreye akantu ngo Dawidi yahaye Sawuli ubuhamya, aramubwira ngo ni ukuri. Haleluya. Yiragira inama za data, indubu yaraje ndayiha, intare iraza ndayiha. Haleluya. Kanswe umufite utarakebwe, igihe kirageze uhereze ikigeragezo ubuhamya. Kibwire ngo na bene wanyu narabahaje. Wanerera haleluya. Ariko na bene wanyu narabahaje, n'amagambo narayahaye kanswe indwara. Wanerera haleluya. Aravuga ngo nta gikonde riranganga, nta rirenze ihembe bohereje. Aravuga ngo umva, ariko murahari abahari batere haleluya. Amen. Nakomeje kumva izina Mukesha mu matwi yawe. Iwambuwe ibye turabigaruje, duhamagaye umwuka wera mu iteraniro. Gukora no gutegeka kw'Imana nikugaragare. Hari abantu inyatsi yafashe, rekura dayimoni w'inyatsi, rekura dayimoni w'inyatsi, rekura mu izina rya Yesu. Dukomeye Imana amashyi yabanye natwe, kandi dukomeje gusengera gahunda zose. Ukomeze uyobore abayoborwa n'umwuka wera, nibo bana b'Imana. Tukomeye amashyi menshi mu izina rya Yesu. Amen. Fisi Imana imuha iki? Mumutunga ibiganza byanyu. Imana imuha iki? Imana ihabwa icyubahiro cyane. Turashaka ko bimenyekana ko ari wowe Mana, turashaka ko bimenyekana ko ari wowe Mana, turashaka ko bimenyekana. Ririmba. Ari wowe Mana, turashaka ko bimenyekana ari wowe Mana. Gutaha za repeti zawe nizo tuzaririmba. Imana ihabwe icyubahiro. Turi mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Nyirapasika natere haleluya, dusuhuze nawe mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ibahe umugisha. Amen. Yitwa Nyirapasika n'urya watekeye Yesu ubugari. Yatekeye Imana ubugari. Twongere Yesu icyubahiro. Haguruka papa. Uhanurira amagambo abiri.